Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunze aragenye ndabasuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard kwa gatandatu ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa 8 muri 2022. Mwese ndabasuhuje ndagira ngo tugaruke imbere ya kamera nerekane nshaka kubereka ukuntu ingoma ya FPR Inkotanyi yanze ikayogoza igihugu igisahura ikandamiza abaturage ariko cyane cyane ibasahura utwabo mu kintu cy'amanyanga mu rwego rwo hejuru. Ayo manyanga niyo nshaka kubereka harayo na nabonye n'abakunzi ba radio inkingi banyoherereje uko bigenda kugira ngo banyereze amafaranga ya leta murasanga ari ibintu biteye ubwoba. Reka dutangire mwibuka ko mu kiganiro cy'ubushize nababwiye ukuntu mwarimu bariya abantu b'abategetsi ari abadepite ari ba ministre ari abanyamabanga bakuru ba leta ari kumanuka bakuru ba directeur general kugeza kwa chef de division kugeza kuki bose bafite amafaranga y'itumanaho n'amafaranga y'ifatabuguzi yo kuri za mudasobwa ibyo bita internet. Ayo mafaranga rero muribuka ko no mu giturage uwo muntu yanyibukije ati no mu giturage baramanutse bagashya batanga telefone zigendanwa abo bose nabo babaha amafaranga y'itumanaho bakabaha n'ifatabuguzi rya mudasobwa no kuvuga rya internet. Ni ukuvuga ko mu Rwanda abantu bafite ayo mafaranga y'itumanaho uhere ku badepite ukamanuka agira hasa mu giturage aho bagiye babaha za telefone umuntu yababarira mu 10,000 ni benshi cyane rero murumva ko n'amafaranga menshi ariko noneho reka turebe impamvu ibyo bintu by'itumanaho babyitsitsaho akaba ari byo batangamo amafaranga menshi niki narebye nsanga iriya sosiyete MTN ikora ibintu bya telefone burya abantu bafitemo imigabane ni abantu bitwa Crystal Ventures Telecom. Crystal Telecom rero ni ishami rya Crystal Ventures bafitemo ngo imigabane 20%. 20% rero ni menshi cyane akaba ariyo mpamvu ayo mafaranga yose umuntu yambwiye ati ariyo mafaranga yose ubona bahabo bantu yifatabuguzi ni amafaranga bakura mu ngengo ya leta ntago bariya abantu bayafata mu ntoki. Ni ukuvuga ko niba umudepite cyangwa ministre cyangwa uriya secretaire permanent uriya munyamabanga uhoraho iyo bamuhaye 200,000 ibyo 200,000 buri kwezi biva mu ngengo ya leta muri ministeri y'imari bikajya kuri konti ya sosiyete MTN. Sosiyete MTN nyine murumva ifite Crystal Telecom. Ayo mafaranga rero ni menshi cyane muti ibiti reka dukore imibare mwumve ukuntu amafaranga ya leta rika kandi abantu bicariye urumva tuvuga abo bantu wenda twari kuvuga 10,000 reka tuvuge 5,000. 5,000 ujanishije wenda tuvuge ko ufata amafaranga menshi hejuru hariya wenda bose siko bayafite ariko reka duhere kuri umwe cyangwa reka dufate 100,000. 100,000 buri kwezi kuri abo bantu 10,000 murumva ko ari miliyari buri kwezi igenda iriya sosiyete MTN yicariye itigeze ishyiraho za freza publicite ngo ujye gushaka abaguzi itigeze igira ikindi ishora ikabona amafaranga arisutse murumva amafaranga miliyari buri kwezi ndetse ayo ni makeya kuko urebye bariya abantu bo mu gihugu bose bafite za mudasobwa ba daso ba gitifu ba meya ugakurikiraho n'abo baturage bose bashyize mu giturage kugira ngo baneke bagenzi babo bafite za mudasobwa kugira ngo batangire amakuru kugiye nk'uko mu Rwanda babivuga murumva rero ibyo bintu n'agahoma munwa nako kantu kamwe nashaka kubabwira ko leta irimo iratwara amafaranga ntabwo ari leta nako FPR muri ya sosiyete yabo Crystal Ventures ikoresheje Crystal Telecom barimo bariba amafaranga bakoresheje iyo sosiyete nyine Crystal Telecom ifite ngo 20% muri sosiyete MTN ndetse ubu ngubu uko bigaragara bagiye no muri bourse nabyo kuva iriya sosiyete rero Crystal Telecom ngo iriho kuva mu 2013 murumva imyaka ibaye hafi 10 barimo barya ariya amafaranga hanyuma rero ubu ngubu wagiye ngo muri bourse nabyo ubwo urumva n'andi manyanga barimo bakora kugira ngo bavuge ngo amafaranga twashyize muri bourse mbese ni ibintu birebire ariko ikiri cyo nuko amafaranga bayamaze urwo n'urugero rumwe. Urumva rwa kabiri ni umuntu wambwiye ati nabyo uzarebe muri hotel Marriott ngira ngo nigeze kubikomozaho hotel Marriott iyo ubirebye usanga umuntu ukomeyemo cyane ni uriya witwa Hatari Sekoko rero akaba ari umuntu
umuntu hafi ya Kagame ndetse abantu bavuga ko ari mu Sonove no kuvuga ni mwishyuka we abantu bavuga ko ari mwishyuka we ariko uriya mugabo muribuka ko bakomeje kumuvuga mu bintu byo kunyereza amafaranga cyane muri zira za Panama Papers haraho banditse ko bagiye guhisha ibifaranga hariya hirya ni anyeti mpuzamahanga yerekanye ko uriya hatari se koko ndetse n'uya mukuru wa Perezida Kagame ndengengo mabiri bose bagiye kubitsa amafaranga hariya urumva rero ayo mafaranga nyirayo nabyo kandi birumvikana impamvu hatari se koko ari muri Marriott ariko ikindi gitangaje nigeze kubibabwira nuko muri Marriott bavuze ko societe iri hotel n'igihomba nibona amafaranga menshi leta y'u Rwanda iteganya ingengo y'imari yo gushyiramo kugira ngo ikuremo icyo gihombo murumva rero nigeze kubivuga iriya societe ya iriya hotel ya itakunguka ibifite amafaranga meza n'ubundi avuye mu ngengo ya leta ava muri ministeri ya finance bagahita bayasuka hariya kuri konti ya Marriott murumva rero ko hatari se koko ucungira abantu bakomeye hanyine ubwite bariya murumva ko bongera bakarya amafaranga ya leta bayicaye ko nk'uko barundi babivuga ikindi kintu kirimo kivugwa muri iyi minsi cy'ukuntu barya amafaranga y'abaturage kandi biyicariye buryo ibyo bintu nabyo birakabije nibi bintu barita mubazi barimo bashaka guha bariya abamotari bariya urabona nahoze mbona hari umudamu wivuga kandi koko nibyo urabona umumotari yari yakimara akagurira agapikipiki arangiza kukagura bakavuga bati noneho tuzanye imashini izajya kugenzura kugira ngo amafaranga yose ubonye niba ubonye ijana dufateho 25%. Ni ukuvuga ko umuntu yicaye hariya mu biro iyo mashini yarayiguze akamashini kangana ubusa hanyuma noneho akavuga ati buri mafaranga abantu biriruka mu muhanda bari muri za agisida akamoto ke wenda yaragafatiye ideni wakiyicarira buri munsi amafaranga niba mu gihugu hari moto 10,000 cyangwa 20,000 izo moto zose zikajya amafaranga yisuka kuri konti ntayicaye nta kindi ari gukora ibyo nabyo n'ubundi bujura bwo mu rwego rwo hejuru kandi nta wundi muntu wazana ku kamashini kamubazi atari umuntu wo mu FPR kuko mu Rwanda hariya FPR niyo ifite ibintu byose ifite ubutegetsi ifite amafaranga ifite ikintu cyose niyo yonyine utayinyuzeho ntabwo bishoboka ni ukuvuga ko uwo muntu ari uwabo waje gufata ayo mafaranga ibyo bintu rero nabyo murumva ko ntagahomamo ikindi kiravugwa muri iki Kigali ejo bundi twanavuzeho nibira bya transport gutwara abantu mwabonye igihugu kivuga kiti gutwara abantu mu gihugu cyose tubihaye umuntu umwe witwa Twahirwa Dodo n'undi umwe wenda noneho nabo bakavuga bati twararwanye nta uza tuvuga imodoka bakazigira nkeya kugira ngo amafaranga akunde yiyongere ibyo nabisobanuye iyi modoka uzigize nke no kuvuga ko bisi ije irazi kuzura uwo mwanya ikagenda igize agarukira igasanga n'ubundi ngatondo umuntu ikongera ikuzuza ikagenda mbese n'ibya bindi abize ubukungu murabizi iyo ikintu kibaye gikeya kirahenda ushobora ariko no mu bukungu harimo ubujura bwo gukreya penuri kugira ngo ibintu bibure noneho uzabigurishe biri ku giciro cyo hejuru nabo rero nibyo bakora hariya muri biriya byo gutwara abantu kandi rura ikabibemerera murumva nyine bose ni bamwe ari rura ari abo ngabo urumva barashodekanye n'igikundi cya FPR cy'abantu b'umushumi ariko wo kugenda bakora amanyanga no kugira ngo bariya amafaranga ya rubanda n'aya leta umuntu yavuga no muri biriya by'ibibanza umujyi wa Kigali urupfu ukagira amanyanga ukavuga uti ahantu tugiye guhimura abaturage kugira ngo tubashyire ibikorwa rusange ibyo bitangwa n'ibikorwa rusange ngo bifite inyungu abaturage ejo bundi n'ubundi nabonye umudamu uravuga ati iki kibanza cyanjye barakimuye abaturanyi barabimura baravuga ngo ni ukugira ngo bashyire ibikorwa rusange ati barangije kubera ko babonaga ari heza ibibanza babihaye abantu b'abaherwe ubu nibo bahubatse murumva nayo ni amanyanga bakora hariya mu mujyi wa Kigali bakavuga bati ariko bariya abaturage hariya batuye hariya kugira ngo ugire gute mwahabakuye tukahatura bakabirukana andi manyanga bazanye n'ibyo byo kuvuga ngo muve mu gishanga ngo ntawutura mu gishanga barangiza bakaha umuherwe akahubaka etaje y'intangarugero cyangwa ngo nimuve mu manegeka ayo iryo jambo ryari nanyewe niba ry'ikinyarwanda ngo nimuve mu manegeka ubundi bavugaga wenda imanga ariko umuntu atuye ahantu imyaka 20 yarahuzukuruje agira ati aravuga ngo akavuga ngo ni amanegeka ngo utazahagwa yahagwa ate ni ukuvuga ko babaga bashaka aho hantu kuko mu manegeka niho ushobora kubakamo inzu nziza ahubwo izamutse rwose yubatse ku rutare amazu yubatse ku rutare mwarayabonye menshi aba ari meza cyane ahubwo aranahenda ibyo byose ni amanyanga barimo bakora kugira ngo barye amafaranga ariko iteka ni FPR n'igikundi cyayo cyo kugira ngo bigwizeho ubukire
ikindi kibazo nabonye ndatindaho gatoya ni ibi ngibi baravuga ngo mu Rwanda ngo hari indwara y'amavunja hari ikinyamakuru BBC ejo bundi cyabigarutseho kivuga ko muri Musanze abana amavunja yabamaze ko rwose bagiye ariko kirya kibazo ni cyakera kirya kibazo ni cyakera Kagame yigeze kukivugaho hajize nk'imyaka 5 avuga ati umutegetsi wese uzi ko abaturage barwaye amavunja ntabwo azajya mu ijuru ariko niba yarabivuze hashize imyaka 5-6 ubu ngubu muri Musanze amavunja aracyaca ibintu ikintu rero gitangaje nuko BBC yarabivuze mbona muri kiriya kinyamakuru Bwiza baravuga ngo BBC yanezwe ngo kubera ko yavuze ko ariko murumva nibyo byo kuvuga bati ntukavuga ukuri ntabwo hano kuvuga ukuri byemewe ntabwo rero ibintu byoroshye cyane ariko kiriya kibazo cyo kugira ngo abaturage bicwe n'amavunja biterwa n'iki biterwa nuko umuturage cyane cyane ubwo ndafata bariya mu Musanze mu Ruhengeri wagira ngo haguye umusazi mu Ruhengeri bagize batya baravuga bati batangira hariya muri za Kinigi baravuga bati abantu bahatuye ni mwigira yo tugiye kongera parike abo bantu barabasenyera birarangiye noneho babasenyeye baravuga bati ahubwo parike tuzanayikomeza igere ku gisenyi muri za Rubavu nuko uvuga ko abantu bahava ngo hose bagenda babatsinsura urumva uko bagenda batsinsura niko ubukene bwiyongera noneho nabonye umutegetsi aravuga ngo buriya ngo bariya ngo amavunja bafata ngo kubera ko bagira umwanda batagira umwanda se hari umuturage wavuze ati amazi ntabwo nkaraba kubera ko nta mafaranga mfite ati kandi amazi aragurwa murumva nyine ni bya bindi kandi amafaranga impamvu atayafite ni iki nabyo reka migarukeho amafaranga impamvu abaturage atayafite ni bya bindi umuntu yicara akavuga ati nzarya utwa Rwanda umuturage hariya mu Ruhengeri bahinga ibirayi bikera pe byakwera umuturage bakamubwira bati kugira ngo ujye kubikura kubisarura ugomba ikibaru ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko bagomba guha igipapuro cyemeza ko ushobora kujya gukura ibirayi byawe wihingiye bakiguha kubera iki bakiguha kubera ko umuntu uri hariya FPL yaraje imutereka hano avuga ati hano ni koperative ni kusanyirizo ibirayi mukuye byose musaruye mugomba kubizana hano nkabigurisha nkazabaha amafaranga nyuma uwo muntu akaza yarinze karavati atarahinze atari ntacyo ashoye agafata amafaranga y'abaturage akaba ariwe ahubwo ubaha akabasagurira ibyo bintu murumva abari umuntu nawe wo muri FPL kuko ntabwo washyiraho ngaho ngo ategeke iryo kusanyirizo ntabwo ari umuntu usanzwe abari umuntu nyine uzwi muri ubwo butegetsi bwo hejuru hari umuhungu wahoze ansetsa w'umurundi yaravuze ngo mugabo ngo bariya abagabo ngo basarura aho batabibye ariko urumva kwicara utarahinze ugategeka umusaruro w'abantu bose mu gace aho ngaho ukabona amafaranga ntacyo ushoye ni ibintu urumva ni rwa rwego rwo hejuru navuze ni ibintu rero biteye ubwoba ni amanyanga yo mu rwego rwo hejuru ahangaha ariko tukiri no mu Ruhengeri umuntu yavuga ko baranakubititse muribuka ko mu kwezi kwa 12 2010 basenye amazu menshi mu Rwanda ariko bageze mu Ruhengeri babigirizaho nkana ibyo bitanga ngo bye nyakatsi barazaga inzu igikomeye nubwo yabisakaje ibyatsi bakayikubita hasi ntibagira aho gusigira ahandi ukirwa ngaho ukarara mu rutoki ukabana bakarara hanze izuba rikabica ukavuga uti se mama ibiriya bintu ni ibiki kugira ngo bazi basenye amazu kuriya nta naho bagusigiye ibyo bintu ni igitangaza baraje rero hariya mu 2010 bavuga ko basenye amazu agera ku 400 ariko iki kinyamakuru cyabivuze cyitwa Sifia Grand Lac cyavugaga ko cyari kimaze kubarura amazu 15,000 icyo gihe bageze bakoresha abasirikare bafata abasirikare mu gihugu cyose bati mugende musenye amazu ngo ni bye bye nyakatsi ngo kugira ngo bavuge ko ngo urwanda ngo rwateye imbere kuko nta nyakatsi hari ibyo bintu rero nabyo mwumva ko haragaho umugabo nyamara ibi bintu hari umugabo wavuze ati nyamara ibi bintu mudahana ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard niwe wabagezagaho iki kiganiro.